Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Reka dusome Petero wa mbere, igice cya mbere, umurongo wa 3, niwo tugiye gusengera. Umutwe w'amagambo uravuga ngo waho ishimwe ry'ibyiringiro by'agakiza. Imana y'Umwami wacu Yesu Kirisito, ariyo na Se ishimwe, kuko yatubyaye ubwa kabiri nk'uko imbabazi zayo nyinshi ziri, kugira ngo tugire ibyiringiro bizima tubiheshejwe no kuzuka kwa Yesu Kirisito. Amen. Imana ishimwe. Turashimira Imana yaduhaye Yesu. Muri iki gitondo zindukana amashimwe, ushimire Imana yaduhaye Yesu, ushimire Imana yadukunze kugeza ubwo itanze umwana wayo w'ikinege, ikadukunda, ikatugirira imbabazi, imbabazi z'Uhoraho, ikadukunda, ikatugirira ubuntu, ikatubabarira ibyaha. Areruya. Ngo ishimwe kuko yatubyaye ubwa kabiri, turi abana bayo. Imana yaratubyaye, tuvuka ku babyeyi, kwa papa na mama, ariko dufite n'umubyeyi mukuru ari we Imana Data. Ku bwa Yesu, Imana Data yaratubyaye. Hareruya. Ubu turi abana b'Imana, turabaraganwa na Kirisito. Ngo nk'uko imbabazi zayo nyinshi ziri, kugira ngo tugire ibyiringiro bizima tubiheshejwe no kuzuka kwa Kirisito. Kandi Imana ntiyagarukiye aho gusa, ahubwo yatwujujemo ibyiringiro bizima. Burya hari ibintu ushobora kwiringira ntibibe, ukabyiringira bigapfa, ukabyiringira ntibikunde, ariko Imana yacu yatwujujemo ibyiringiro bizima by'ubugingo buhoraho. Yaratubabariye, iratwoza, duhindura abana bayo, irangije itwuzamo ibyiringiro bizima ku bwa Yesu Kirisito. Ntitwashimiriye Imana iki gitondo iduhaye ubuzima, ikaduha kubaho, iyi yaduhaye imbabazi, iyi yaduhaye Yesu, iyi itumye turama, iyi ngiyi itubereye umubyeyi? Hareruya. Iyi ngiyi itubabarira umunsi ku munsi, tukayishimira. Twamara kuyishimira, tugashimira Yesu, Yesu watwemeye, Yesu twumva, Yesu watugarutseho. Hareruya. Inama mu ijoro yarateranye. Ibyahishuwe 5, uzahasome igice cya 5 cyose. Ngo yarateranye, habura n'umwe waza gucungura umuntu, ariko Yesu, hareruya, Yesu, Yesu ndagukunda. Yesu araza aradupfira ku buntu, ku buntu, nta kiguzi. Yesu atugirira imbabazi, atuma za mbabazi z'Imana zidusohozwaho. Mbega urukundo! Maze ibyo byose bituma twuzwamo ibyiringiro nyakuri, nuko dufite ubugingo buhoraho. Ibyiringiro nyakuri ni uko tutagipfuye, ahubwo turi abana b'Imana, tuzabayo tukabana na Data karamata. Karibu dusenge. Yesu, ndagushimiye, nkuramburiye amaboko ngushima. Papa, ndagushimiye Mana nzima, ndagushimiye Mana yandemye, ndagushimiye Mana imbyukije, ndagushimiye Mana impagaritse, ndagushimiye Mana inkunda, ndagushimiye Mana imbereye maso, ndagushimiye Mana indwanira ishyaka, ndagushimiye Mana idasinzira. Naho njye naba nsinziriye, wowe ntabwo ujya usinzira. Ndagushimira Mana, naho naba ndi mu itiro, aho naho undeberayo ukandindirayo. Oh haleluya. Naho naba bitameze neza mu isi, aho haleluya, aho naho urahamfatira, ukahandindira, ukambera amaso yo. Ndagushimiye impano y'ubuzima, ni wowe uyimpa, ni wowe utanga ubuzima Mana, ni wowe urema uvuga ngo bibeho bikabaho, ni wowe urema ukora bigakoreka, ni wowe urema bigashoboka, ni wowe urema Mwami. Ntimbazwa, shyirwa hejuru Mwami w'abami, shyirwa hejuru byiringiro byacu, shyirwa hejuru. Ndagushimiye Papa. Ndagushimiye ko wanyemeye, ndagushimiye ko ndi umwana wawe. Haleluya! Ndagushimiye kubw'Umwuka Wera w'Imana, ko wanyujijemo Umwuka wawe ku buntu. Ndagushimiye. Oh, imigisha yo mu gakiza narayibonye, nayihawe cya gihe nihanye ibyaha. Hari imigisha yo mu gakiza, ndagushimiye ko wayimpaye. Ndagushimira uyu munsi umpaye, ndagushimira ubu buntu, ndagushimiye Yesu. Yesu, nawe ndagushimiye ko wanyemeye, unyemera uko ndi nta kiguzi, unyemera uko meze nta kiguzi, unyemera ndi umunyabyaha nta kiguzi. Ku buntu ndemerwa, ndababarirwa, ngirirwa neza nawe ku buntu, ku buntu. Ndagushimiye, ndagushimiye Mwami, ndagushimiye Mwami. Izina ryawe ni ryiza, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Hareruya, hareruya! Shimwa Mwami, shimwa Kirisito, singizwa ni wowe Mana, izina ryawe niryubahwe. Ndagushimiye kubw'ubuntu bw'agakiza. Warakoze kumvira Yesu, warakoze kunshungura, warakoze kuza mu isi ku bwanjye, warakoze kwemera kwitanga ku bwanjye. Ndabigushimiye. Ndagushimira Yesu kandi ko utansize gutyo, wampaye n'Umwuka wawe, Umwuka Wera w'Imana, ku buntu. Ndagushimira Mwuka Wera w'Imana, ndagushimira Yesu Kristo, ndagushimira Mana nzima. Haleluya! Turimo turabyibuka. Shima imbabazi watugiriye Mwami. Reka wongere utugirire imbabazi uyu mwanya. Twongeye kwihana Mwami, ntidushaka kugumana ibyaha kandi imbabazi zarabonetse, ntidushaka kugendana ibyaha kandi kubabarirwa guhari, ubuntu buriho butuma twozwa, ubuntu buriho, amaraso ya Yesu ariho. Haleluya! Yesu, duciye bugufi, turiyuhagije amaraso yawe, tubabarire, babarire Mwami. Nubwo twadusinze, hari umuntu usanga yacumuye, umwuka wacu wacumuye, imibiri yacu yacumuye, aho hose tubabarire, ingingo zacu, buri cyaha cyari kituriho, cyandiko cy'icyaha cyari kituriho, kiri ku mazina yacu, kiri mu mibiri yacu, kiri mu ngingo zacu, mu mwuka wacu, gihanagurwe burundu. Maraso Yesu natwozeho buri cyandiko, inzandiko z'abantu zaturegaga imbere y'Imana, inzandiko z'abagome, inzandiko za Satani ubwe zaturegaga, ibyo byose nibihanagurwe n'amaraso ya Yesu. Igitondo twifuje imbabazi, igitondo ongera utubabarire, igitondo Mwami sibanganya ibicumuro byacu imbere yawe. Naho ibyaha byacu byatukura tukutuku, urabyoza. Amaraso ya Yesu tweze, tweze udutunganye, twezeho umugayo wose, amafuti yose ubidukureho. Haleluya! Ndakwemereye Yesu, uganza muri nge, tegekera muri nge mu izina rya Yesu. Haleluya! Yesu, ntumve, tukumve, tugenda, duhagaze, tugumye tukumve. Mukiza mwiza, izina ryawe ni ryiza, izina ryawe ni ryiza Mwana, izina ryawe ni ryiza Yesu, izina ryawe ni ryiza. Icyubahiro kibi cyawe. Turagushimira Mana, turagushimira, turagushimira, turagushimira Yesu, turagushimira Adonayi. Ushime, shima umurimo ukomeye Yesu yadukoreye, shimirwa. Haleluya, haleluya! Ndasenze Mwami, uyu mwanya nyemerera uganze, uyu mwanya nyemerera utegeke, uyu mwanya Yesu. Haleluya! Reka twongere twuzure ibyiringiro, byiringiro bizima bidakoze isoni, nuko twababariwe ibyaha, byiringiro bizima bidakoze isoni, nuko Kirisito ari muri twe, byiringiro bidakoze isoni, nuko tuzabana n'abakaramata, byiringiro bidakoze isoni, nuko tugufiteho nk'umurengezi, nuko tugufiteho nk'umutabazi, nuko dufite Umwuka Wera w'umutabazi, nuko dufite kubashishwa byose na Kirisito. Erega ni wowe uduha imbaraga. Turasenze Mwami, byiringiro byacu bikomere muri uru rugendo rw'agakiza. Turisengeye, dukomereza amaboko, yego utenebuka mu rugendo rw'ubuzima, dukomereza amaboko. Haleluya, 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 haleluya! Tegeka, byose birakumvira. Tegeka mu izina rya Yesu Kirisito, tegeka, tegeka mwa. Oh, haleluya, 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 haleluya! Mu izina rya Yesu, icyatuzaga ibyiringiro bizima icyo kivemo. Ibindi twari twiringiye bitari ibyo ngibyo biveho. Kandi Mwami, turasenze tugumye twuzure kwizera. Ibyiringiro no kwizera birakorana. Tukwizere Mana, tukwizere Yesu, tukwizere, twizere imirimo y'Umwuka Wera w'Imana. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu mbaraga za Yesu, mu bubasha bwawe Mwami, nyemerera uganze, nyemerera utegeke, byose birakumvira. Ntaba ari twe uyu munsi, ahubwo ibyiringiro byacu bigumye bibe muri wowe, ahubwo ibyiringiro byacu bigumye byuzure, ahubwo ibyiringiro byacu, haleluya, bigume bisohorezwe, biduheshe gusohorezwa amasezerano. Mu izina rya Yesu, utubare aho twari tutaye ibyiringiro, utubare aho twari twibagiwe ko watugiriye neza. Ubugingo ni ikintu gikomeye waduhaye, ntaho twabugura, nta cyabuduhesha, ntaho twabukura. Ubugingo ni impano ikomeye. Utubashishe gukiranuka, tubashije kugenda twezwa, imbabazi zawe zitwomeho, amazina yacu arindwe, imibiri yacu irindwe, umwuka wacu urindwe, kugira ngo atagira ikitwanduza. Ikanzu yacu y'agakiza igumye yere, maze Kirisito ubwo azagaruka nahamagara amazina yacu natwe tuzitabe. Haleluya! Amazina yacu arindwe mu gitabo cy'ubugingo. Kandi Mwami, tugumye tukwizere, tugumye tukubahe. Oh haleluya! Ni uzi ibidukwiriye, ibyatugirira umumaro ubiduha uyu munsi, ubiduhane n'abera bose ku bw'icyubahiro cyawe. Urakoze Mwami, uyu munsi tuwushyize mu maboko yawe. Buri saha y'uyu munsi tuyishyize mu maboko yawe. Uyu munsi tuwuminjagiyeho amaraso yawe. Ibitavuga Imana biveho, ibyo utashyizweho n'Umwuka Wera biveho, ahubwo hasigare ibyo Umwuka Wera yazanye, hasigare ubushake bw'Umwuka Wera w'Imana, hasigare gukora k'Umwuka Wera w'Imana. Urakoze Papa, none n'iteka ryose. Amen, amen. Shalom. Uwiteka abarinde, Uwiteka abahe umugisha, Uwiteka abagirire neza. Dukiranuke, imbabazi ziriho, twihane ibyaha. Shalom.